ubuhamya uko twarokotse jenoside twari harwe ho bwicanye bwinshi bwose bwabaye tuba hano ikabwayi ariko hari bigo bitandukanye ndavuga icyo nabagamo hano ho bita muri Saint Joseph ari naho habera bwicanye bukabije cyane bazanaga za bisi zigapakira abantu zibajyana aho bita mu ngororero noneho tuza gufata icyemezo tuvuga tuti ni ugupfa no gupfa mureke bazatwicira aha aho kujya kutugaragurira hirya tumaze gufata icyo cyemezo ariko ubwo hazaga abasirikari bo ku ngabo zatsinzwe hakaza n'abasivili amabisi yamara kuzura hakabamo aho bajyana mu maboko gusa babatsinda hafi aha mu mashyamba twabayemo mu ubwo buzima tumaze kwihagararaho gutyo nibwo bagiye badusangamo ari nabwo nababwiraga barashe uriya mwana ukomoka ubu ni mu murenge wa Mushishiro hari Buringa ibyo nakomezagaho mvuga nti byagaragaraga ko nubwo intihamwe zazaga ariko hari n'abantu bakurikiranwaga n'ababazi natanze urugero ku mugabo bitaga Karibu niwe mu Bugesera umuntu yaje abariza kuko ngewe nari ndi hafi y'amarembo hariya kuko nasanze abantu barabaye benshi nge mfatira hafi aho ngaho umuntu aza avuga ngo abantu baturutse Bugesera mwabambonera ndavuga ntabwo mbazi nanjye ntabwo ndi w'i Bugesera bakomeza kugenda aza kumubona hafi ya Chapelle hariya mu kibuga gihari cya basket ahita mujyana Karibu ndetse ubwo yashatse no gusa n'uwanga n'umugore waratakati nyuma w'umujyanye nanjye ni mujyane barabajyananye bikomeza gutyo hari undi mugabo witwa Kanizio Sakindi atuye hano mu murenge wa Muhanga nawe umusirikare yaje aramufata amutura hasi abarasa amasasa abiri binatugaragariza ko Imana burya ibiri hafi mu abiri kandi amuhagaze ijuru ntiyamuhamya we yagiye azi ko yamwishe aracisha inyuma y'ugutwi arasa hasi bikomeza bityo kugeza ubwo tuje kugeza ubwo inkotanyi zije kuturengera ziza gufata Kabgayi rero zahingutse zamanutse aho bita ku Kamazuru zizamutse za rugeramigozi hasi hariya zamanutse aho bita Karama zihita rugeramigozi zihinguka aho hahoze Tefo hari mu masaha yine ku gasuku mbese noneho rero kugira ngo twebwe tumenye kubera ko twari turi ahantu hafungiranye twibeshya ngo niho hantu hazima ntabwo twamengeza ahagereye hazamutse umwana w'umuhungu w'umubyara wanjye witwa Gasasira noneho azamutse ati inkotanyi zaje noneho nashaka kujya kumubaza ibyishimo bye byamurenze abandi bo ntibumve ko ari impunzi yari yacabaritse batinda interahamwe zihinduye isura ku bw'amahirwe rero kubera ko nari aho ku rugi sinzi uko narebeye mu mwenge w'urugi mbona umucuruzi witwa Nsabimuhe Venuste nawe yarahigwaga cyane bikomeye mbonye aje yari afite igitenge yakizingurije mu izosi nk'agafurari ntibaduhumuje ati muhumure n'inkotanyi zatubohora ubwo ninjye wafashije abari ku rugi mukingure ariko nanjye ubwo ntangira kubabona mbonamo abana b'abasore bageze nko mu myaka 13 n'8 gutyo bakiri abasore bakajya batubwira bati musohoke mwese buri muntu afata akantu ke niba hari ugafite dusohoka gutyo kuko batweretse umuhanda wa kaburimbo batugira n'inama bati ahantu habere imirwano hashobora kuba ibisasu mu bisambu mugende muri kaburimbo gusa ubwo twagiye turara ahantu bita ku ntenyo kubera abananiwe inkotanyi zikajya zibashyira mu modoka zikabakomezanya tugira mu Ruhango twamara kuruhuka badukomeza kugera za Ruhuha abenshi bagarukiye na za Ririma kwibuka ni ngombwa kuko iyo ubyibutse ubona no kuganira abana amateka mwanyuzemo abana ufite ubabwira uko byagenze ukababwira n'ubwihangano umuntu abigiramo bityo umwana yakubaza ati se kuko anaka bafite se bafite sekuru twebwe byatewe n'icyo abana kubibanyuriramo ariko utababwira utabahesha isura yo gukomeza ibyo ukababwira uti habayeho amateka mabi iyo habayeho kwibuka rero nacyo gituma cyane cyane nkumbibonera iyo tugiye nko kwibuka ku nzibutso ubona nk'urubyiruko rurafatira isomo cyane kuko bagaya ibyagiye biba kandi ntibabyumve nk'amateka bakabona ibimenyetso